Njyewe hari umuntu nabuze, ndashaka yuko umumumbariza, ukumva nyine nimba ari we koko ubifitemo uruhare, kuko ndi kubikeka. Mubona ukuntu aba nseka, agira ute, ntabwo ari gusa. Afite amakuru y'uwo muntu wabuze. Neza neza, uko mubona, 100% arayafite. Rero ndashaka yuko umunsi mutima wabikora uri wenyine, wabikora uri kumwe n'abandi, wabikora uri kumwe n'aba bahungu bawe. Location ye? Ahantu uzamusanga urahazi. Ntabwo uzi inzira akunda gucamo, ahantu hose ntabwo hazi. Ku mazi akuye amakuru, wambwiye ko ari umuntu wabuze. Muri kujya gushimuta umuntu umazi, umuntu ugomba kubanza kumubaza ati: "Umuntu umeze gutya na gutya, uyu n'uyu uramuzi?" Ukamwumva. Banza umbwire ngo uwo muntu wabuze ninde, numve ko nawe muzi umukomeze nyine. We, umuntu nabuze Anyway. ntabwo umuzi, ntabwo umuzi. We ni ukumukuramo amakuru, wowe ntabwo umuzi. Ndabizi neza yuko uwo muntu utamuzi. Nzakoresha bwa buryo bwawe. Wowe numara kumushimuta wamufashe, ibindi byose, raporo, ibyo uzajya umubaza nzajya mbikubwira. We banza umenye ngo wamufashe, wamushize ahantu. Ndamufite. Uramufite. Wowe ibindi byose, andi makuru, ibyo uzajya umubaza, njye nzajya nkubwira ibyo umubaza, sibyo? Uretse gato. Banza umenye, umbwire yuko wabikoze ibyo ngibyo nkubwira, nta kindi usabwa. Umva ko deal ni deal itoroshye, ugomba gushaka amafaranga atari makeya. Ko mbona amafaranga warayabuze? Nta nubwo tuvugana byo urabizi. Wowe cya mbere ni uko umbwira ngo uramufite mu biganza byawe, nta kindi. Uri ready cyangwa ntabwo uri Ngende ready? Ready bo, ubizi ko ariko kazi kanjye se. Umbwire nishakire abandi. Ugiye kamuni, man. Iwacu waba barahari. Uzi ko ari byo bintu byanjye se? Fata gutya. Wowe ugomba kandi ntabwo. Naguhamagaye, ndayifite izo nzajya nkuhamagara. So cya mbere nuko nzajya nkubwira ngo ni iki, genda ukore akazi mu ngo, sibyo? Nanjye ndakwemera wowe. Mbona ari bo. Ari nawe kabisa. Umuntu bwazagashobora koko, cyangwa nshireho nk'abandi nk'abangaba. Ngenda ntaribi, genda ntaribi, ndaza kureba ibyo ari byo. Sawa sawa. Ku Mana yanjye, ibisebe banyishe. Mana yanjye, n'ubu ndabigenza ute? None sinzi ukuntu bubigenze pe. None ubu ngubu ngiye kwiba, birarangiye, kuko atari ukwiba n'ubundi byose ni kimwe. Iba nk'ubu ngubu ntawe uhari, nta n'ubwo abizi ikibazo mfite, nta n'ubwo akizi. Ku Mana yanjye, ngiye kwiba, wenda bazamfunge pe, wenda bazamfunge, kuko nta kindi gisigaye atari ukwiba, nta kindi, kuko ubuzima bubi ntabwo nazakomeza kubamo paka kugera n'aho bankomeretsa gutya. Noneho sinzi ko bizakira nkasubira no kwiga, ntabwo nzanasubirayo, ntabwo nzanasubirayo. Ubu ngubu birarangiye. None ubu ngubu ngiye no kwiba, wenda bazamfunge, wenda bajye bankubita buri munsi, wenda nzabe igicibwa mu mudugudu, kuko nta kibazo. Hari igihe wenda byazamira umunsi umwe nanjye nkabaho nk'uko abandi babayeho. Kwicwa n'inzara nzamva. Ku Mana yanjye, nk'ubu ngubu mama we yanagiye ubu, none ntabwo uzi n'aho yagiye, nta n'urufunguzo ruhari. N'ubu ngubu yansigiye nde koko? Ubu ahantu ari aratuje, ubuzima yansizemo nawe arabuzi. Ubu yagiye kwishakira ahantu hari ubuzima bwiza. None ubu ngewe nzakomeza kubaho gutya paka ntunzwe no kwa Eric, ngo ngiye ngo kubisurisha. Mana yanjye, ubu sinzi pe, icyo nzi cyo ndi bugenze. Mama, ubu kuko ubu wagiye, ubu wazagarutse tugahura koko. Atari ibyo ngibyo, ngiye kwiba, niyo gahunda. Ndaje ubwo ndaje nsubire njye kubareba, ndebe wenda bankubite banyice, ariko noneho ngubu nabyemeye, nta kintu. Niba itabi nzabinywa noneho, ariko nzabinywa mbone yuko nzabaho neza. Ntabwo nazahora mbivamo paka. Niko se yewe mwana ngaho. Yawe, reba ukuntu usha bamugiye. N'uyu nguyu bakubitaga. N'uyu nguyu sinari nabikubwiye ngo ni wa mumama. Reba ukuntu bamuhinduye ahantu hose. Noneho ibara riragwe ubuse ko nari nje kubishyuza, ubu ndacyabishyuje. Mama wawe ari he yewe mwana? Na n'ubu hari, ntabwo nzi ahantu yagiye. Yagiye se kuva ryari? Hashize nk'amezi 3. Amezi angahe? Ngo iki? Nk'amezi 3. Ariko mama yawe. Nahise uba hano wenyine? Ubahute, urateka, urarya, bimeze bite? Ndateka se ibyo mfite. Wa muhungu se polisi zagerageza zimujyanye? Zimujyana hehe ko ari kwidedembya ambwira ngo ninabyemera ngo azanyongeza. Ngo iki? Ngo ashaka telefone yanjye. Ese wa muhungu wanjye ntabwo nawe yari arimo? Wa muhungu wawe wapi, twahuye n'umuhungu umwe gusa. Igihugu cyanjye icyo burashakira ubu nacyo ntiwasanga barakigize nk'uyu nguyu. Zamenya yaragiye ko. None se ubu uyu mwana tumufashe? Reba amezi iwabo bandimo y'inzu, nawe umbwire, ubu se urabona umwana hari ikintu wamufasha? Reka tumukorere ubutabazi, tumujyane kwa muganga. Noneho nawe agatsinda, reba aho kujya kwa muganga ahubwo yaje kwiyicarira hano n'ibi bisebe byose. None ndajya kwa muganga nta mituweli? Ubigenza. Turafasha umuntu udafite na mituweli? Oya, reka tumufashe, nawe uwawe ntuzi ahantu ari, wasanga yarafashijwe n'abandi. Ahari yaranapfuye ntawamenya. Yapfuye reka banamushyingura. Ntabwo mfite umwana wanjye ntarapfa, ahubwo se mbwira, uramwishyiraho nyine ngo nzamugemurire. Nta kibazo. Okay. Nkangu no tukujyane kwa Gira muganga. gake, gira gake. Okay. Ubu baramuvunaguye, baramwishe. Wowe uramugumaho, ubwo nzajya nkugemurira, sibyo? Mana yanjye, ubu se ubu turamugezayo koko? None se uri kumbaza iki? Urambaza ibintu ngiye kukubaza. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Si ubwa mbere umbonye? Si ubwa mbere umbonye mu maso yawe? Vuga undeba, si ubwa mbere umbonye mu maso yawe? Urajya kure ibyo ndi kukubaza. Kuva hano birakugora. Umukobwa bita sorry gato. Ukibeshya ukambeshya ikintu ngiye kukubaza. Yes boss. Ni sawa? Aryawo. Wa muntu utinyuka. Tinyuka uramuzi? We tinyuka uramuzi we? Umuzi we tinyuka, umuzi wiki? Umuzi we. Umuzi we none. Nakubwiye ko umuzi wa Kano. Tinyuka uramuzi? Umuzi we none. Urambwira ngo uramuzi wanjye kwa mama ahantu umuzi. We nta mwanya mfite wo gukina nawe. Ndamuzi. Umuzi we none. We vuga umuzi atinyuka umuzi we. Nyine na Inanye umuzi atinyuka. Na wariko. Na wantu muzi khaiwe na we. Uri muranye. Nyatinyuka uramuzi? Uramuzi? Yego. Cyangwa utere ivi ry'agatuza baze nka satu. Ndamuzi. Ngaho mumbwira umuzi wese. Wowe ntabwo ndi gukina nawe ko. Yaragiye ariko. Yagiye hehe? Nyine yaragiye. Yagiye he nyine? Tuzamera neza wumva utuje. Wagiye hehe? Banza umpe amazi. Yagiye hehe? Twaramujugunye. Mwa? Twaramujugunye. Mwamujugunye rata. Nce tuganire umbwire neza, umpe amakuru neza. Nta kibazo, nugira ubwoba. Mwarakajugunye, nawe ntagashakaga. Mwamujugunye he? Murasiranye. Nyine mwamujugunye he? Twaramujugunye. Mwamujugunye he? Wowe wikina mani, ntabwo ndikwiye gukora ibirayi. Banza unywe amazi. Ahita imikino mwana. Ubona butije udakeneye kuva hano hantu. Wewe, kubuzwa n'iki kumva? Mwamujugunye he? Mu kimoteri. Hehe? Ntabwo none se ahantu nzi ni ahantu turi, kereka n'uhanze aha. Ni hehe mwamushyize? Uwari kumwe nande? Mwari bangahe? Mwari kumwe nande? Ari turi babiri. Mwamujugunye we muzima cyangwa mwabanje kumwica? Twabanje kumwica. Wabanje kumwica. Ariko ntabwo nzi niba yarapfuye. Mwaramwishe, ntabwo muzi ko yapfuye. Ese wica umuntu ntumenye ko yapfuye gute? Ntabwo mbizi. Ufite imyaka ingahe mbese? Yewe. Mfite 10. 10 ntiwica umuntu ntumenye ko yapfuye. Yego. Uhita unandekura. Kwikaya gusa. We, imikino yireke. This time nta mikino ihari. Uranyumva? Uwo mwamwicanye ari hehe? Ntabwo mbizi. Muri bate? Muri bate? Uwo mwamwicanye ari hehe? Ntabwo nzi ahantu ari, ariko si ubundi si uri kunshakaho iki mu by'ukuri? Ubundi si twigize guhura urimo uragenda? Twigize guhura urimo uragenda ra. Aho ngenda urahazi, njyewe urashinzwe uzi aho ngenda. Ngatega mukubwira. Tinyuka. Yitwa Tinyuka. Twara. Uwo mwishe yitwa nde? Uwo mwajugunye mu moteri yitwa nde? Uwo bamugize. Uwo mwajugunye mu kimoteri. Ntabwo mbyibuka. Wenda kunyuzamo urufunguzi ngo tunyikuremo. Bamwita Beki. Tinyuka, nandi kukubaza we. Nyine twaramujugunye mu ntuza muri ruhurura. Mwamujugunye hehe? Kereka nitujyana. Ni hehe nyine? Ni he? Ni hehe? Reba n'ubundi baturanye y'aho babaga. Yari nimugoroba, yari ku manywa, yari ryari? Bwari butangiye kwira. Yari butangiye kwira. Ntabwo abantu bakibonaga. Ni iki cyatumye mumutamo? Nta n'uwabivugaga. Ya? Nta n'uwabivugaga. Yawutwariye umugabo. Mwitura kumutamo. Uwo mugabo wawe yitwa nde mwapfa? Uwaguhaye akazi. Umwica. Ye bampaye akazi. None Ye bampaye akazi. None se uri kunshakaho iki? Ye bampaye akazi. None uri kunshakaho iki? Niba utaguhaye akazi. Indi wamuhaye akazi. Kandi kuki nakubonye urimo ntabwo twahuye urimo uraza. Ufite umuntu wampaye akazi. None uri kunshaka. Ufite umuntu wampaye akazi wowe? Mbese utinyuka mufana iki? We, ufite umuntu wampaye akazi. Banza yararapfuye atinyuka. Nyine ufite umuntu wampaye akazi. Ibintu uvuze ubikwiye. Si ugomba ubonye njyewe. Jamayika niwe mugabo wanjye. Ninde? Rya make. Kandi ibintu urimo urakora. Wavuze ngo rya make. Ngwino. Bamwita Jamayika. Jamaica? Jamaica ni biki? Ni izina ariko. Nese uwo mugabo wanjye murenda wo Jamaica nimbe Jamaica nimbe. Nyine impamvu najugunye tinyuka. Ndashaka kumbwira ubu. Nta mikino mfitanye nawe. Ninde mwafite? Ahubwo nawe nta n'imikino mfitanye nawe. Bakuzana n'amahane. Winkorana Ushaka kuzana amahane? winkoraho nyine winkoraho. Ngo tuzi umbwire neza. Ninde mwamujugunye? Wamujugunyemo kumwe nanjye. Nari ndi kumwe nawe. Wewe wari kumwe nande we? Na Beki. Wamujugunye muri kumwe nande? Na Beki ariko. Beki ari hehe? Ntabwo nzana. Namuhora Beki. Haya kwagutwaye. Umugabo ni jama? Uwo mugore agenda nawe araza gusohoka. Kandi mwaramwica. Ntabwo mbizi nimba aribyo ko twamusize. Icyo ndi Wowe uri icyo ndi Ndashaka tugende ujye kunyereka ahantu mwamusize. La la la. Kera Yes, gentlemen. Hello? Meze bo? Ya, nanjye meze kuru kabisa. Eh? Wapi mbwira ahubwo mbwira vuba vuba. Akazi nagwaye katemo. Ah, bundi ni wowe wanjye, bundi ni wowe mbwira. Bimeze gute se byifashe gute? Eh. Eh. Yakubwiye neza yuko uwo nakubwiye niwe yakubwiye neza. Niwe neza yarabikubwiye neza. Nizere ko atari ya matabi yawe ukaba ushaka kunkuramo amafaranga. Okay, ndaje nkurebe. Nta kibazo we ndayazana ndazanye afite. Sawa. Teta, umamagariye iki? Teta, ni iki umamagariye? Wongeye ufite ubwoba mukobwa. Hey! Wabaye iki? Icyavuga ko umaze iminsi ingahe yose mu cyumweru. Habaye iki? Wambwiye. Mwana bireke baranshimuse. Hey! Bagushimutiye iki? Ahubwo Ngo? Naragutanze. Teta uri muzima. Wagize? Hey! Wanenze kuri nde? None se man nari maze icyumweru cyose nari. Wanenze ko byagenze ute? Nakoze iki? Nuko twashimutse Tinyo. Ntabwo nari impariye. Umushimutse sinari impariye. Ntabwo twari turi kumwe. Njyane ndi kumwe nawe hehe? Ujye gushimuta. Ahubwo se ninde washimuse? Shida. Ihi. Ntabwo twari turi kumwe. Ihi. Ubu agiye kuvuga yuko nashimuse. Narashimuse. Nese ntabwo twari turi kumwe. Sinari ndi kumwe nawe urarya imyugutu y'urubamba mukobwa. Hehe. Siko ntasorugira. Ahubwo se wamushimuse ryari? Umva. Ibyo bintu biri kubaryaho njye simpari. Umva uzamubwire ko wamubeshye. Njye nawe situziranye. Ntabwo tuziranye. Sigufashe mite ngenda. Mufate mu mafuti yawe nuragize ugera ku ntango. Beti ni gutya uteye. Mufashe nuragize ujya ku ntango. None se kuki uri kubihakana ko tutari turi kumwe? Rusisi twari turi kumwe. Urazi ibintu baba bari kunkorera, urazi uburibwe mazemo iminsi. Reka nkubwire cyane. Nubwo bari kuba bagushyizeho icyuma, ntabwo wari kujya ku ntango. Icyuma barakinjiraga usanga. Ngaho ibaze nibagufunga, uzambwira uzakugemurira. Beti ni izina ry'Imana. Ninde uzakugemurira nibagufunga? Noneho badufunganye. Nusine kureka kubikora. Wari kuvuga ko ari wowe wenyine. Beti n'ukuntu ari wowe inshuti yonyine ngira. Inshuti wagiye gushaka ni inshuti y'abaki? Kubera iki wantanze wowe? Beti urampemukiye. Ahubwo niba mpemukiye ntabwo nari nzi ko ushobora kubyenzura. Ni ukuri uri umwana muto. Nta nubwo ubaho. Reka nkubwire.